Umuntu akoze kubabara. Harimo n'amafaranga. We rambura hasi, rambura bakurebere ko nta nimero z'irangamuntu. Ndamburira. Hari saa 4 za mu gitondo ubwo abacuruzi n'abandi basanzwe bakora ubushabitsi bari bahugiye mu mirimo yabo muri uyu mujyi wa Kamembe, maze mu buryo busa n'ubutunguranye abantu babona umugabo uri kwigaragura mu muhanda. Bamwe babanje gukeka ko ari moto imugonze, mu gushidikanya kwinshi birangira bamugezeho, ariko batangira kumva ibyo yivugiraga. Baramugonze. Mu rusaku rwinshi uyu wigaraguraga mu muhanda yavuzaga induru avuga ko yibye umuntu, ngo none ari kumva ari kuribwa umubiri wose. Harimo n'amafaranga. Kubabara cyane. We rambura hasi, rambura bakurebere ko nta nimero z'irangamuntu. Yewe Ndamburira. Umuntu. Umuntu we. Ndi kubabara we. Ndi kubabara. Nyuma y'iminota mike haje guhinguka umugabo ugaragara ko ari igikwerere, maze uyu wavugaga ko yarozwe n'uwo yibye yahise amuha ikofi yari yibye. Undi nawe akora mu mufuko w'ikoti imbere yambaye, akuramo ihembe rito maze arikubita uwo mugabo ku kibuno ndetse no mu mugongo. Aho hasi yari aryamye yaje kuhazanzamuka, abantu batangira kwiyamira. Kibabarire, kibabarire. Uretse ntagende afande, ntagende afande. Uyu wavugaga ko ari umuvuzi gakondo yabwiye itangazamakuru ko yitwa Dr Kigoma kandi ngo avuka aho bita mu Gisaka. Uyu rero ari nawe wari wibwiye iyo kofi, yavuze ko yamenye ko yibwe ubwo yari agiye kugura imbuto mu isoko rya Kamembe, maze nk'uko asanzwe agaruza iby'abandi byibwe nawe yahise akora ku ihembe rye, uwamwibye atangira kuvuza induru, ngo nuko yahise agenda asatira nk'uko abandi bose bari bashungereye, maze ngo nyuma y'uko yari amusubije ikofi ye yahise amugirira impuhwe aramuvura. Mu isoko ngiye gushaka imbuto zo kurya, ngezeyo maze kuramuza imbuto ngo nishyure nkoze mu mufuka ndayabura, maze kuyabura nikabakabye ndayabura. Ubwo rero bitewe n'uko ndi umuganga, ndi umuvuzi gakondo, mujya ninjye Kigoma mujya mwumva ufata ibisambo ku mateleviziyo hose cyangwa ufatanya abagore basambana. Kuba umugore asambana ari umugore wawe, unsaba umuti nkamuguha, yajya gusambana agafatana n'uwo bari gusambana. Ubwo rero nanjye ndavuga ati reka ndebe yuko ntago amafaranga yahera, harimo 12,000 by'amanyarwanda, harimo n'30,000 by'amakongomani. Ubwo rero nibwo nakoresha uwo muti, mbona igisambo mbona kiri gutakira iyo ngiyo kiri kuboroga. Ubwo rero kimpa ibyanjye, ubu ikofi yanjye ndayifite ngiyi uko yari yayitwaye ku mufuka byose birimo ngibi, dore na sheke nkoresha ngiye kubikura byose, n'irangamuntu n'imwe yari iri, byose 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 nimwe byari biri. Dore amafaranga ngaya y'amakongomani ngaya. Njyewe ndi umunyagisaka, Gisaka ntabwo tujya twibwa. Abantu bari uruvunganzoka muri uyu mujyi bashaka uyu mugabo kugira ngo abafashe kugaruza ibyabo byibwe. Uwo mwanya polisi yahise ihahinguka maze ifata uyu mugabo wavugaga ko ari umuvuzi gakondo imuvana mu ruhame, icyakora yahise arekurwa yurira moto arataha. Aha mu karere ka Rusizi hasanzwe hamenyerewe icyita gushambagiza, aho umuntu ashobora kwibwa maze akajya ku muvuzi gakondo akamufasha kugaruza ibye byibwe byose. Icyakora hari n'abakunze kuvuga ko hari igihe uwibye batamutegeka kugarura ibyo yibye, ahubwo bagahitamo kumwica cyangwa akajya kwiroha mu ruzi cyangwa mu kindi kintu cyose gishobora kumwica mu buryo bwihuse. Abantu rero bakavuga ko uyu mugabo wari wibye uyu muvuzi gakondo ngo yagize amahirwe menshi cyane. Mu mujyi wa Kamembe w'akarere ka Rusizi, nari Ntakirutimana Alfred.